shama njye ndumva pe ndumva mfite ubwoba bwinshi bukomeye ko atazaboneka reba nawe igihe gishize nta no kunuma umuntu wenda ngo ambwire ikibazo yagize ubusa ubu ngo wajya yari yishimiye kunsiba njye yewe wowe komeza guhangayika tuza erega wasanga yaranakoze impanuka ntitubimenye none se niki cyatuma bura ku bushake bwe ari wowe nta kibazo mufitanye ari jewe nyina nta kibazo dufitanye kuki se wumva gukomeza guhangayika gutyo nyamara nge ndumva utahangayika mwana wanjye ariko se ubundi ubu dukora iki Nsema kuki ubwiye umuntu kaba yaributse kwikora ku bukwe bwanjye njye wumva ibibazo byagiye biranahurirana na Anetrega yaragiye kandi na nubwo yansize nawe narabyutse nsanga yaragiye wagira ngo ibibazo birahamagarana rero ntabwo wamenya imitekerereze y'abatindi ashobora kuba hari uwamushutse akambwira ati ngwino nkujyane mu gipangu runaka baraza kugwemba menshi bakaba banamurengerezaho n'ibihumbi 2 byonyine wakumva ko ari igitangaza bya bindi nyine by'imitekerereze y'abakozi akaba yagenda ashutswe n'ibihumbi 2 gusa nibura atanakubwiye ati nanjye yanyongeza niko bakora rero umukobwa wanjye tuza buse ahubwo nakomeza kubura turakora iki se tupfe kujya tanga ikirego kuri polisi bamudushakire tujye mu bitaro hose se dushakishe mu mavuriro turebe ko yaba ari yarakoze impanuka ntitubimenye ubu nanjye ndumva rwose byantesheje umutwe sinzi icyo turi gukora Nsema basi nubwo wa muntu aguha amakuru y'ahanageza ko uwuhe umushaka kada umushaka ntako atagize nyabo nawe ntako atagize yarazengurutse ahantu hose nawe yabaye nk'umusazi kandi ndanamustressa cyane nikoresha uko ushoboye buri mbese ntabwo nawe yicaye sinzi ikintu turi bukore pe ariko rero nawe biguhangayikisha ukomeza kuba stress mbabarira witware neza witwararike ibyabaye byose ubigire nkaho bitabaye uharanire kwigira no kwikomeza kuko nukomeza gutekereza ushobora no kugira trauma umbabarire rwose komera cyane ibintu biraza kujya mu buryo sibyo aseko kuva mu gitondo nigiriwe mbona utishimye byanze abana bro bibaho abana hari kuba hashize iminsi ariko abana uri inshuti burya abantu babana abari inshuti so witegure ufite umuntu ushaka guha isomo rikomeye wasuzuguye ko nashaka kumukosora uwo muntu se yarakwibye yararenze okay reka mubwize ukuri umukobwa wasuzuguye twahuye bwa mbere duhuriye kwa muganga yazgonze umuntu asaba yuko namufasha nka birigisa dosiye kugira ngo bitagaragara kuko yashoboka kuba yamukomerana akaba yanafungwa so ndabimwemerera ariko muvandi siko byarenzeho nyuma yabyo agasoza agatekana nari nabikoze kubw'urukundo nari namukunze duhuye tugihura umukobwa yanga dogiteri muzima aho rero niho ndimo gukura umujinya mwinshi yasuzuguye byatari umuntu wakatera dogiteri ninde kwe ewana nanjye nakoze amakosa ariko nanone ndumva ari defense ugiye gutereta abarwayi gute ntabwo ari umurwayi we yazanye umuntu yari yagonze deni kimukubita amaso ewana barandashe numva ndamukunze ibindi byose nakoze nagiye mbikora mu rukundo bisoza rero nanone aho ngaho ushaka kuba warahubutse akira amazi ngira ngo nanjye kubira mugire ngo ndakagira amazi
ahubwo urakagira amazi kayaba nawe wasekaga iki tipa arashekeje hano uko njye wazangurira telefone imeze ingana nk'uko nguko aho wipashe kuri nyine okay basi yenda kungana nkawe wenda atari ubwoko bwo nguko ukomeza kwitwara neza erega n'umunda aje tutazabinaga ko byose okay nta kibazo uzabitekereza tabumaye amazi muri robine mwana huya aratetse uzambaza nko kugira ngo byizere suko nanjye ntanywa ya robine koze mu byo mwishakiye ntababyize ushobora gukorora ayikanikorora ntirayida wetseho gato mbwira abantu tuganire noneho ndumva tubonye akanya si umwe mazi gusa wavuga gambwira iyo watekereje gute ukuntu twaturuka ku munsi w'ubukwe kuri mayibobo I am the king kong nijye mwami w'iyi mihanda ubu bameze gute anyway mwana w'abandi ibintu by'abahungu byateye byo gukinisha imitima y'abakobwa bazagufatira so ubona gukunda aho se urankunda nyine urumva unkundaga gute nyine wumva nakubera nk'umugore icyambere impamvu nahisemo kugira ngo duture kujya nawe ubundi rega njye nari ntegereje umufungo ntegereje amafaranga y'ubukwe ubundi ukarya ubuzima hane tukarya ubuzima amafaranga araboneka maze kuyacashira ndavuga duturukane nawe hanyuma rero murambaza ibihugu ubu koko ntaba ndagukunda nkemera gukora ikintu nka kiri nkakuzana hano icyo ni icyambere ikindi cya kabiri noneho ndetse ngo ndi guseka kandi okay nanjye kadeke guseka nawe nongera guseka icya kabiri nese ayishoka ko umuntu wese ubonye ugakunda we yamukunda hari n'igihe nanone wasanga ifite undi muntu akunda ntawamenya ya wigeze se basi umuha umwanya uravuga uti mpa akanya tubiganireho umubwira icyifuzo cyawe biranga nagerageje kubimubwiraho Yohana arankatira byataramya ngo ntabwo tujyanye n'ibyabo yabonye utari kuri revo yiwe bikeka harimo n'agasuzuguro hamwe so nanjye rero ndimo ndicuza ibyo nakoze nabikoze kubw'urukundo bituma nica amahame agenga umwuga wa kiganga wacu Yohana nuko bimeze ibyo byikwishira mu ni ibintu bisanzwe ushaka gukunda umuntu akakwemerera cyangwa akabyanga nta mpamvu rero kuguma warakaye uri muri modu mbi mani u Rwanda rufite abakobwa beza kuki warambira kuba ngo bose agakwicara ariko hari icyo ngomba wumva gushaka kumuha iyo somo hari icyo ngomba gukora kugira ngo mpeshe Aneti ubutabera ya serivisi rero namukoreye igiye kuri TBCS se igice byose nanjye ngomba gukora revenge ariko y'ukuri ngarura n'umwuga wanjye ngarura agaciro ku mwuga wanjye no mwanzuro afashe ya no mwanzuro afashe kama bitoroshye se bamuretse n'ubundi kariya kuko ntaba ntagukunda nkemera gukora ikintu nk'iki uratekereza ngewe ubwanjye uko niha uko mbona ushobora gukora ikintu cyatuma kifungisha cyangwa icyo ari cyo cyose cyatuma mbona umunezero wanjye nk'ubona ariko hagati aho ugomba kubanza kwibuka Annette, that's true love, please. ntabwo nabyizeye banza unyumve hariya wabaga rubayeho kungoyi ntazi wari ufite nyine ni nkaho unyitwaje nyine kugira ngo oya ariko ntabwo nakwize umva bizamfata igihe ntabwo nahita nkwizera pe Nafata mu cyose. Okay.
urasubirayo urasubirayo ushatse wagenda ugatangira kunyimenyeza kuko very soon yari aho tugomba kuba gute ari tugomba kubera umugore ndashaka kubera umugore ntabwo dusubiza ku cyo vuba leta bazi ibitekerezaho nimba ready nzakubwira right kandi nzanakwigisha uburyo ugomba kugenda ujya mu rukundo umwanya mbitekerezaho nta kibazo when I see you nkareba ntabwo arangirika cyane umukobwa umeze n'ibyo narabikubwiye and I have many reasons why I have to love you I have reasons why I choose you impamvu nabwisemo ufite all the qualities that a woman needs ntabwo uri umukobwa wawe ushamaje ujya mu tubari kuko amayoga bakirirwa biyica ndashaka kugume gutyo umeze I will prove you wrong nzakwereka ko ibyo ntekerezaho ntari uko nzakwereka ko ngukunda kandi nzagukunda wenyine abakobwa bose ubona hano bashaka bambare bashaka bisiga amavuta y'inka bashaka bisiga amavuta y'intuza y'imbata I don't care Mike bizagorana pe njye nago na n'ubu ndumva ukuntu waza ukanyemeza ngo uranko njye ndabizi kuburi hano wanorukanye no I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear. Sure, wait. Ase gutuza kunde utambwiye. ngo bite ako urumva nta kibazo ufite uza amafaranga amaje kugutakaza kumara ibyumweru bibiri byose utari gufata koro yangiye bisobanuye iki wikanze ki muri no minsi cyangwa hari abandi bakobwa bari kugushukisha udufaranga twabo se hari undi mukobwa uzahura nawe ufite amafaranga n'ayanjye ndashaka unsobanurira impamvu utari kwitaba telefone yanjye ni ukwihutira kuntonganya utazi n'impamvu yatumye tudavugana impamvu yihese ndetse niba naragize ibibazo ibyo byurabizi ibibazo se kwitaba ukabwira umuntu ibibazo bikunanije iki bigusaba amasegonda ngahe sasa we tuza tuganire nuze twazi ibintu gake tuganire ibintu nunanitonze akuza amafaranga amaje kugutakaza asoma akantu k'amafaranga uri kunyurira naki wageze ikihe kibazo se gituma umuntu utitaba ku telefone zanjye ngenda ndashaka kukimenya urabona ufite umuntu tubanaga hari ibibazo amaze n'iminsi nende mu mufasha so rero ntabwo nari kukubonera umwanya none se kunyandikira message ubisobanurira byari narabikwandikiye aho gusinza impamvu nyine bitambonye nubo wasaze uyobewe gahunda twari dufitanye basi mbabarira byoroshye narakosheje sorry basi urambabaza umva nyine ese wambwiye ubundi niba unendeka nkabimenya asishije tuvugisha ukuri ese buri gihe unyita sherera uko mbonye sinya mubyende kuko nkusanze hani wawe niyo mpamvu utangiye kuma excuses zidafite na shinge na rugero nyine wowe twazi ibintu gake ngusobanure nugumya kuzamuka se byakemuye bino nkubwira Sabasi ntubunababaje oya rwose ubunababaje oya tuza mukakije rwose njye ntabwo ntabwo warunkumbuye basi njye ntabwo nkunda kuntu utanyitaba rwose bituma ndaranasinziriye oya nta na sorry nta n'iki ni ukuza uvuga ngo tubihandoringe njye rwose hari ibintu ukora njye bikanambabaza kwanza tuza mu gake ako nuza kidashobora kunyitaba uza amajoro ndaramangayitse bwawe ikibazo ni ukukwitaba cyangwa ufite abandi bakobwa ninde se wundi nakurutishaho yaba nawe uhari
reka nkubwire ariko ntuzongere kumbabaza sibyo ntabwo kurakara bikubereye nayo n'amasura yawe kumbuye okay uri hano wenyine si ndi nyine ushatse wakwisanzura ufite agake muri firigo se gakonje uzanye icyaka oya nawe wagize cyaka nguzanye iki sha orange tujyana kwizana ay dale At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of salam nazarite nabona wapi atari ibintu bikomeje kugorana gutese yawana ni hatari nsanze ushaka gufasha telefone ye muri dosiye dufite kwa muganga ntayirimo ahubwo harimo iya wa mukobwa wamugonze kandi ariwe nshaka guha isomo ya waverifiye neza usanga ariko bimeze cyane rwose ntuzi icyo gukora none se umuntu wamwakiriye yarebye muri dokima asanga nta ID ye yamwatse kuko byanze bikunze kuri reception babaka amarangamuntu yabo nta baramwatse ibyo byaba bihuriye ID ye yafashe iki urumva niba wabuze inama z'uwo muntu uramutse ubonye ID yiwe ari imyirondoro yishobora kubona imiyobozi mu buryo bwihuse kuko ntabwo nigeze ngatekerezaho kamfasha byagufasha kuba wamufatisha kabisa mbonye aho mpera numvaga byarangiye bicanze wanze kuba kwizima neza igihe ibintu wakomeje bikurikirana ugomba kwihimura yarasuzumye nuko bimeze ahubwo reka nkurikirane iyi ID irampa ibyo nkeneye byose yewe bituma nibaza umukobwa ubona ubu gushaka ushaka kwihumura ujya uva kwizima reka nkore igikurikiraho ndabakubwira umva hanyuma mama nose ufite gahunda yo gusubira hanze tutarabona Mike reka nahise ubwo nasubira hanze kuko ngusize mu bibazo bimeze gutya oya ibyo ntibishoboka ubu ahubwo nibwo unkeneye hakomaze kugifata nk'akakabibe gatoya kaba kakiri gaturegana rakuzingiye nakitaho we nta kibazo uzigendere nta kibazo birise nakitaho ma oya a big girl like me apana ntabwo bishoboka ibyo ntibishoboka uno se reba nk'ubwo ndamutse ngusize uno none wasara nkazumva bampamagaye nkurira indege gitaraganya ntabwo bishoboka ahubwo ubu nibwo ngomba kukwiyegereza nkagukomeza tugakomeza tukashaka umuti w'iki kibazo erega ese hari n'ikindi wibagiwe natunguka yabara abagore naririye amafaranga erega bategereje umuntu uzabaha ibyishimo hanyuma se maguruka nkagenda nkatunguka n'amafaranga yabo nariye byagenda bite ngaho ngize ukuri icyo nicyo kibazo none aho nawe hari ikibazo ni nayo mpamvu urumva mfite ibibazo ku mpande zombi aha ngaha mfite ibibazo byawe hariya muri Amerika mfite ibibazo by'abari abagore bategereje umusore wabo nyine ugomba kubamenyera ibyo bampereye amafaranga yabo hanyuma se ndaramuka ngiye ngusigehe none se ndaramuka ngezeyo bwo bazancamo kabiri icyo nicyo kibazo ikibazo wenda abona uko nyine amafaranga yabo wayariye kandi Mike akaba yarabuze mu bashyira ariko ngeweho wenda ntabwo nta kibazo kuko narakuzema ahubwo wenda icyo nicyo ntazi ukuntu tuzabigenza umva rero nkubwire buriya amafaranga niyo byose ndicara ntuze mpangane n'ikintu bita umuhungu witwa Mike amafaranga yanjye namutanzeho ubuzima namuhaye
mugeza aho agomba kugeza umuntu w'umugabo ushimishije ntabwo agomba kugira gute gukinisha ubwonko bwanjye wumvise ese ubwo uribuka amafaranga dufite uzi se amafaranga ubundi bajya bavuga ngo amafaranga ni musema kweli wumvise ya Mike zashobora gute kunzengurutsa ngana gutya ngo ntesha agaciro ahubwo nteshe n'umwanya ndetse n'igihe cyanjye azakishyura ndemera mpinduze na ticket myihinduze ariko mpangane n'umusore witwa Mike aba nantesheje n'umutwe nkumva nimbuze nuko muvuga nahubwo nino simbizi none se reka mubaze rata mwana wanjye tukiraho ibya Mike reka tube wenda tushyize ku ruhande sibyo twiganirire hanyuma tugene inama umukobwa mwiza umukobwa wize ufite indangagaciro na kirazira kuko wakure mu maboko meza mu by'ukuri nta muntu ukundwa n'umuntu umwe Mike bahagarara ariko mubwire uretse kugenda nawe Bwira man. mubwire ntabwo ushaka ikintu ushaka kukubwira Dr. yambwiye ko nshaka kujya kumureba Ngo iki? Dr. aranshaka ndaje kujya kumureba Urumva ari ibintu byoroshye gutyo gusa. Dr. aranshaka ndashaka kujya kumureba. Do you think that is very simple? Ntabwo ari ibintu biri simple. Ugomba gutekereza kabiri. Ari igihe wasanga ari imitwe bashaka kugira ngo bamenye ahantu turi. Oya. Please, ugomba kuziba icyuho n'ikizibiti nta muntu ugomba kumenya aho turi. Mike ntantu bihuriye yewe. Ntantu bihuriye yambwiye ko nshaka ni ibintu byo kwa muganga bitarangiye. Abantu bazi gutega ubwenge kandi batega abagore. Ngushaka umwami amutegera ku mugore. Mike wanyumvishije nukujyayo ni ibintu byo kwa muganga kandi ngo nanjye bifite inyungu. Ibihe? Ninjye bifite inyungu nyende kangenda mbasi. Niba iki bitarangiye hagati yawe nawe ubwo. Se urafushye se basi. Nese ko numva bigize ibintu birebire. Aranshaka reka nyine numva ikintu ambwira. Ujya bivuga ko twatorotse ariko. Ujya umenya ibintu tubamo. Ujya umenya system twatorokeyemo. Ujya umenya ko doctor yafitanye azi bari abantu. Ujya ubyibuka. Nise kuba bazi urumva ibyo ngibyo bajya kugenda babiganira ubwo se bwaba ari ubugambo. Umuntu ni mugari. Ngaba simbabara ni kuri nta kintu kibindi gukora. Ndagukunda, ndakubaha, ariko nutangira kwiyegereza abantu baratugwa. Sinzamara nishe n'umuntu nanshaka ninjye usibyo byo bizarangirira hehe. Uzumenye cyari cyo nose yagwama kuri telefone akakubwira. Ubwo nta wundi musore waba wenda yaragusabye urukundo cyangwa se aba yaragupropoje akavuga ati uzambere uramutse unkunze umpaye urukundo wambere umufashe ntawe Mana yanjye mama yubona uwo wabimbwiye ni umusore ukuze muri make ubwo ni umusaza ariko nahisemo akamva yaba yatararangiza ndamubwira ngo reka ceceka mama ubwo nari kumwemera none se umusaza gute se noneho ikindi kandi ubu ngubu n'ukuntu akongera kumusubira imbere kuko namuhakaniye nabi ndamubwira ngo aho numvaga nanjye nsuzuguye kuko mana yanjye reba ubwo ngubwo wenda nabonaga Mike yakuniyangana wenda nubwo yagiye ariko at least yakunira ameze uwo musaza numvishe nyine nsuzuguye ndamutuka ndamubwira ati n'ikindi gihe uzongera kumenya ngiye ahira kandi ikindi niyo nari kuba naramusuzguye naramubwiye neza ntabwo yari kubyemera ko mujyana kuko no mukire afite amafaranga ye n'akazi keza urumva n'ubundi niyo ntamusuzugura ntabwo ari gupfa kubyemera nyine byari gutugura ariko ntabwo nari kumwemera nanjye none se yari afite undi mugore uvuze umusaza ntabwo nsobanukiwe ko umusaza icyo ari cyo kuba afite imyaka myinshi se wenda nka 35 gutyo cyangwa 40 cyangwa yari umugabo ushatse ukuze ushaka kugira uwa kabiri nyine nsobanurira tuganire tumenye ibyo ari byo nta mugore yari afite yarakuriye aho ngaho ni nanjye numvisha nsuzugwe ubwo abakobwa bose mu myaka ye baragiye bamwanga imyaka agezemo yarabonye ari njye agomba kwifatira nese afite imyaka ingahe nta
ntayo namubaje ariko uko bigaragara ugereranyije nyine gereranya myinshi reka ntabigira umubare gereranya twumve y'imyaka 40 n'ingaira ibintu by'abasore simba nzi nyine kujyanye imyaka yabo ariko ibyo ari byo byose ashobora kuba nkubye kabiri ko nawe urakabya nubwo ntamuzi nubwo waramwanze burankubwira icyambere umbwiye ko atigeze ashaka ubundi icyo nicyo cy'ingenzi ese wari uzi ko nta mugabo ujya usaza yego burya ntumbwe se ko ufite amafaranga n'umukungu gifata abantu abandi bakobwa bandi ya that's not me ntugire ngo okay tagira ngo wenda nuko gushora nagiye urumva yari plan B nagira ngo nse n'ubundi plan B kita yadupfubana kuko n'ubundi we ntabwo yakemera kugenda hanze ntabwo yakemera gusiga akazi ke keza ngaze ngo tujyane nyine nabitekerezaga nko kugira ngo ube washaka nubwo ibyo byo hanze ntabwo ubwo byaba bikirimo ariko ndifuza ko uva mu gisebo nawe ugashaka tugakora ubukwe bwawe nyine agahinda ka Mike kakakuvamo ni muri ubwo buryo nari mbitekereje naho ibya Mike nzashaka n'abandi basore aha muri iyi Kigali mubure Mike mubure ngende kumusaza never none ko ukomeza gusaza se mukobwa wanjye imyaka uko igenda niko bibi bibazo ubwo ni wakwemera ukamwemerera uwo muntu nyamara ubitekereze my big oya pe ahubwo nabansebye kabiri mana ngo mushaka ari na gato ntacyo reka buke reka no kukugora nkomeza gushyiramo ibitakurimo reka dushaka ukuntu Mike tumubona ya mani yo tutamubona ariko basi none uwo musaza nawe wari ukabije reka rero ntacyo it's okay reka n'ubundi nabona gatakinkunda Windeho Mike tumureke se hanyuma tubigenze gukora namwibagiwe ngaho ugume gutyo tu nzabona undi nuzema ubwo ngubwo Nako rero itekerezeho ngo haye umwanya uhagije gusa hagati aho ntabwo twicaye Jesse nicaye ibyo kuba ngo wikuyemo Mike ntabwo ibyo mbyumva ngenda komeza mushake nono niyo waba washaka undi muntu ariko mugeze usibye kumubona nanjye nkamubabaza nkanamwihorera sinamujyanire icyo nagombaga kumutwarira muri iki Kigali harimo abantu benshi harimo abasore benshi bakeneye gukorera amafaranga bakeneye za visa zijya muri Amerika bakeneye gukorera amadolari ku isaha imwe akabayinjije 5,000 ntabwo rero yakomeza kuntesha umwanya gutyo ndamushaka nk'iminsi itarenze 3 kandi aho icyo mushakira ni ukumubabaza mubwira utimbwira kuri telefone ni ngombwa ko ugiwe kugiye kumureba iwe reka njyeyo nukuri nta kintu nta namakuru usubona ndi umuswa niba namakuru ashaka nayo muha gerekanye rero numva ikintu nshakira sibyo kandi numva ikintu nshakira ni numva ari ibintu bidashinga cyangwa ari ibyo ngibyo ashaka kumenya nta makuru ndi mu ndeta ngaruka sinabwo nyizera from today ndagusabye soko nkwanga soko ngo toteze uragisohoka kino gipangu ubanje kumbwira uritaba telefone zijyanye n'abantu batuzi ubanje kumbwira telefone yakuraho location basa tracking kumani please and I love you Nisuranyemereye sinyemerera nta kibazo wizera nyizera no kuri subiswa mukunda promise ndakwihanangirije ndakwinjiza wenjera iwe wicara hanze kuri veranda ibintu byo kwinjira mu nzu akajya kundeba akwese ko mambano ahubwo ufite n'ikibazo nta nubwo ari ibyo ngibyo byonyine ufite ikibazo byo kwarira nda mugabo no mugabo rigashe ndagira yambaye ibintu birebire ngakomeza akazi kawe sawa Oui. Ushobora kuba ruri ku meza. azana ako gacyayi tubuke bete uri ajya no kwitsamura no gukorora.
myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.